Tariki ya 21 z'uku kwezi nibwo Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatangaje ko umudugudu wa Kadobogo uherereye mu Kagari ka Kigali umurenge wa Kigali akarere ka Nyarugenge ukuwe mu kato nyuma y'ibyumweru birenga bitatu abaturage bawutuye batemerewe gusohoka. Kuri uyu wa gatatu abanyamakuru ba Flash TV basuye umudugudu basanga imirimo y'abaturage irakomeza nk'ibisanzwe. Akanyamuneza kari kose muri uyu mudugudu. Abaturage baravuga ko mu ijoro bashyira mu kato byabanje kubagora kubyumvisha kuguma mu rugo abandi bakora. Hano mu mudugudu wa Kadobogo nk'urugero nkanje nabo tubana twaratashye tuvuye mu kazi ari nimugoroba tubyutse mu gitondo twumva makuru twumvisha makuru ninjoro tugiye turyamye bo nta kindi twari kurenza uru rwarakiye mu gitondo hano habwakiye hari abapolisi kuko yari umudugudu wa Kadobogo n'uriya mudugudu wa Gisenga kese badushyira mu kati midugudu ibiri twumvaga ari ikibazo gikomeye bitewe nuko hari wogeye n'umuntu yaguhamagara kuri telefone akakubwira ati nyine numvishije ati wanyu ngo hari corona nago nahagera n'ukumva nyine ni ikibazo naba hari igihe umuntu yakurebagamo corona ukagira ngo urayifite kandi ntayo ufite kubyuka mu gitondo rero kumva ngo ntabwo uri bujye mu kazi kandi wenda wowe muri wowe wumva ko uri muzima biba bigoye abandi bakagiyemo biba bigoye icyo babisaba rero bisaba kwihangana byaratugoye kubyakira ariko kubera ko ari icyorezo burya ikintu kibi kibazo cyane y'ikintu ari wowe kiriho wenyine nyirahirwa Leonce ni umugore ufite abana batatu babiri muri bo bari barwaye COVID-19 mbere yuko uyu mudugudu ushyirwamo kato bari bakamazemo ibyumweru bibiri uyu mugore nyirahirwa Leonce aratanga ubuhamya bw'uko abana be bakize nabo akaba ameze neza nk'abandi nubwo akato mu baturage katabura abana hari handuye babiri abandi ari bazima barakize barakize to baradupimye nyine bakajya kwa kundi abandi babaza ngo bahuye nabande biba ngombwa ko havamo abandi bo hirya mu midugudu batari mu gipangu cyacu nabo barwaye bituma rero umudugudu wose ujya mu kato kujya kuvuga nibyo bujya no kumva kumva bavuga ngo wakize corona ngo rekanguhunge nyine ukumva ko arabivuza aragiye muri uyu mudugudu hari umuryango warurwaye coronavirus uyu muryango w'umugabo n'umugore uravuga ko wahuye nibazo bikomeye kubera guhabwa kato n'abaturage babwira ko ari bo bazanye coronavirus muri uyu mudugudu abanzi b'uyu muryango bakomeje kubyuriraho bagumura n'abandi baturage kugize n'ubwo bahimbye amazina ajyanye na coronavirus twari mu nyine dukora biza kurangira amuzemo ikibazo cyo kwandura nda kujya kwa muganga nyuma y'ikimwero nawe baramuzana bamaze kumuzana ubwo twihangana iminsi 14 nyuma y'iminsi 14 nibwo njye natashye nyuma y'indi minsi nawe yaje muri iki cyumweru kuwa kabiri ubwo rero niyo minsi twamaze nge nageze hano nanye nsanga hano hari mu kato batwita amazina reba nk'angaha ngo niho haturutse izina rya corona kubera ko ngo kubera uyu mugabo nyine aho yakoraga mu kigo barabapimye bakuramo umuntu urwaye corona nyine nabo bahita baza kubafata n'abandi bagenzi be ariko nyine n'ubundi byabaye ikibazo mbere y'uko niwe wageze hano yaba abapolisi bari hano batabakumiraga ngo baze kubera ko bitari byemewe kwambuka umuhanda ntago bari kuhaza kubera ko baravugaga ngo hano ngo ni kwa corona ngo niho nyine abayazana kandi sitwe twayizanye mu gihugu ngo ubeje hari umudamu wabonye ndasohotse hano aramubwira ngo hariya ngo urimo kujyayo ngo naguzi ko ngo ahari abantu ngo bari barwayeho corona ngo nanubu uracyajyayo ngo nawe urahita wandura kandi twe dufite certificate yacu kuko twakize corona umudugudu wa Kadobogo se wa mbere washyizwe mu kato ukagakurwamo kuko hari n'indi midugudu nayo yashyizwe mu kato ikagakurwamo nubwo hari n'indi ikikarimo leta y'u Rwanda ikomeje gukangura abaturage kwirinda icyorezo cya COVID-19 bakaraba amazi meza n'isabune kwambara agapfukamunwa no kwambara agatambaro mu gihe uteze moto ntambara gakirewo Flash TV.